guhereza impano yo kubwiriza, kaguhereza impano yo guhanura, kaguhereza impano yo kubyina, ariko nibwo impano yo kuririmba. Kuririmba ukabona byose. Ambaye angakupasa mpaso y'intango yo biname byosongorera batizana mpasa mpaso yo yafita profesi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ariko Imana yakigize gute? Irashoboye. Imana yakiganze. Nawe Imana dukore ku maso. Yesu naganze cyane. Hallelujah. Kandi muri ubuyobozi kamivuge niwe dufatira ku rugero ra. Yesu ashimwe. Hallelujah. Kubera kuko ntabwo umuyobozi azarara kwisa umugore unarangiza ngase kuyobora abantu. Umugabo yarakuse umugore kandi mwabanaga muri kora ngarangije ngo umugabo ngaramurangore umutere korasi. Umugore agatera kukunira y'umugi. Ahita atera korasi bange nambara zitabayeho wavuga iki? Wavuga ko barwanye mu rugamba. Ndageze abataka umugabo atagukobese wavuga iki? Wavuga ko barwanye mu rugamba. Kubera yateye korasi yari ibimuri. Anakumbukira korasi nari mu mutima wake bega nari kuganiza. Hallelujah. Amen. Nimba wumva ko umuyobozi bizakugora n'uzayenderera. Ngati ngara musogorera bizakuvuta. Icyo ashaka kumubwira. Kandi nanjye muzaneza kandi kunza abandi mu Kristo. Ndetse nifuna kukuza kikuba naye nzanga mu Kristo yangu. Kuko gukizwa n'ibitero mwako. Utemeruka kuyifa kumanita mnyama. Yesu ashimwe. Hallelujah. Amen. Uzi gutuma umuyobozi basubira n'umusamu mu gitora. Nabyuka Imana yari itubwira ku itorero ry'iwacu katubwira ngo nje kubahana. Nje mu itorero kandi nje gutera imbere ku ruhimbi. Twatubona abantu bose nabera. Twabona bose nabera. Ariko yaje kuruta jito. Amen. Ari by'imikino. Ibihere ku mubitsi. Ujya mu buzo wa hano. Yesu ashimwe. Imana ibihere ku mubitsi. Ibiri mu kusa mu kasho. Kwa ibyo yari amaze gukora. Ibiraje kubita muzo baribinje. Ibiramukusa muri kasho manza mu gihe makiwe. Abacyari. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Ibiraje kusa ku bacuranzi. Anje nabari muri kirese. Bamwitwa masengesho n'umuhanuzi. Yesu ashimwe. Amen. Naye mufase muri gereza. Rero Imana nivuga ngo ngende byo mujye mukora ibyo Imana ishaka. Amen. Yesu ashimwe. Niba wumva ukwiye kunoza umuyobozi ariko ufitiye icyizere kandi muri byagenda turi none hahoze abana bigumemo neza ngo hahoze Eliya hahora hahora abantu benshi bari basigama amateka meza biragusabwa nawe rero ahantu hasigama amateka meza. Yesu ashimwe. Hallelujah. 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 Rero Imana dukore ku maso uyu munsi. Tujye gusenga Imana ngo njye tugarukeho. Yesu naganze. Hallelujah. Bakuru itorero Imana bakore ku maso. Badakora Imana bakore ku maso. Abarinda Imana bakore ku maso. Apeza abarinda Imana bereza amaso y'Umwuka Wera. Buri muntu wese waje hanga Imana bakore ku maso burisha. Yesu naganze. Hallelujah. Kwa bana mubashije ngo byagenze bite abo muri Yesu munavuga bajya bavuga Yesu. Cyane wakora ati Yesu ananikolesa mensai. Hallelujah. Uye ni wengine Yesu azakubaza ngo byagenze. Kujya ngo Yesu. Yesu azakufunza binashtika bwanje unachinja. Yesu naganze. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imana chumiganzi kandi kwashije kuza. Jamana murera hama mu mega zimisudra. Abaguzanye mu nziza. Kana kamaze by'amahoro. Uyewe yoba komeza bye hibwo mbaye kunyashije kumiwa. Ngo gasembeho. Yesu nashimwe cyane. Amen. Hallelujah. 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 Kujya usayima ngirima ngirima yongera kweza ubunibwe ibukore ku maso bundi ushaka Muze mubabwera mupase nzeru zinangwagure kumeze yako yamekuona kwa mzimu. kuko kuza imbere y'Imana ugacyura umuvumo nabona gari. Kugwera kusogora kwa Mungu na kukomboka na temberero it's not good.
haleluya Amen. haleluya birakwiye ko Imana nawe yabukora ku maso ugahumuka At least Mungu angabule birakwiye ko nawe uri mu munsi w'ibyo wari urimo kifunika naye birakwiye ko waba mu byaha wari urimo birakwiye ko hari igihe waba ugira n'inshuti zikuroha zikuvuga ngo ukora ibintu nk'ibi ukumva ntabwo bigufashe ariko uyu munsi Imana yagukora ku maso ugahinduka nawe ati Mungu angabule kunaweza kwako wachinja naye. haleluya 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 ntuzatinya kwibuka imbere ya Kristo ahubwo uzagenda umeze neza osa yoma kwenda kusogora kwa Yesu Kristo bati ukaende uchape vuno chukwa uve machini. Yesu naganze Amen. haleluya abantu bemera ko Yesu atwara zamani haleluya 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 kandi Imana yamubona ibabwire ije gutanga mukabera amasanga gaturime Yesu naganze haleluya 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 Imana yamubona imubwire ngo kugira neza kandi Imana yamubona imubwire ikuze ku maso mu bishashi basa kugira ishyari ko Imana imugire neza nuko haleluya haleluya tugiye gusenga Imana mwongere garuke tugiye guhendahenda Imana mwongere ganze yongeze mu mutima wawe yongeye kure ibi bitashoboka uranzi neza ko ibidashobokera umwana w'umuntu imbere y'Imana bigera gute birashoboka kandi Imana ifite inzira nyinshi zirenze ibihumbi Imana yiteguye kukugirira neza usikurinda Mana we usikurinda Mana we usikurinda waturinze usikurinda Mana we usikurinda Mana we usikurinda Mana we usikurinda Mana we usikurinda waturinze usikurinda Mana we usikurinda Mana we usikurinda Mana we tugiye gusenga Imana muze dusenga Imana kugira ngo Imana itwambike imbaraga dukora ku maso uyu mwaka dukwiye gukorera Imana nta buryarya dufite imbere y'Imana Yesu niyamamara haleluya Yesu niyamamara haleluya